Nufata amahero. Uyu mutipe, umukobwa dutereta atereta wari inshuti yanjye, urumva? Dore nicyo gituma ana mbonye avugiza induru, dore nk'ubu ngubu ukuntu kandi niwe wari waramutsinze. Uyu mukobwa yarimo kubura, ntabwo uyu mutipe araza ahita gutya kwa Petero. Ngaho umbwira umukobwa noneho ntabwo bayikwambuye iyo nyambo mwana we nyamara kandi mwabana uri kumubona wayibonye nijoro. Aba bantu barabote ndebwira ikintu mwinshi. Ese ntabwo wakoze? Urumva, oya, ni ukuvuga ngo kuzikora ntabwo byafusaba n'umunota umwe, ariko impapuro dukoresha hit place kugira ngo bimere kuriya nazizanye ari impapuro ebyiri nijoro, imashini itizijya subiza imashini iri urupapuro, kandi tuzikura mu mujyi muri Kimironko n'ahandi hantu bazikura imipira irimo hano. Kuvuga ngo ntegereje ko umuganza urangira ngasubira mu mujyi nkazana impapuro. Ubuse ndabona amatike kuri ndagaruka ino kandi. Utahaye? Kanombe. Cyangwa se niba watwaye iriya telefone y'amazi yo kwa Yewe, ntabwo ndi umujura, ntabwo ndi umujura, reka reka afate telefone, ariko mwarasaze wowe wumva, wowe urumva uyu mutipe rata. Nufata amahero. Uyu mutipe, umukobwa dutereta atereta wari inshuti yanjye, urumva? Dore nicyo gituma ana mbonye avugiza induru, dore nk'ubu ngubu ukuntu kandi niwe wari waramutsinze. Uwo mukobwa yari inshuti yawe. Waramutsindiye meza. Yari afite ibyangombwa. Kuramo, kuramo, ushyiraho. Umukobwa wari waramusabye. Umukobwa atereta. Batari komedi ari gukina. Yewe, ntabwo mwiba, njye ntabwo niba wanjye, ibyangombwa ko mbifite. Ntabwo njye niba wangu, yewe ndacuruza, mfite butike. Ucururiza hehe? Hariya muntu uza mu karara. Cyangwa kuva kare kizenguruka ahangaha ngeregana ntakibonye mwana. Ngwino duhama tujyane kwa Nshimiye ko najya ndangurira, mwereka ahantu ndangurira hano kwa Nshimiye. Ikijura bakiye usibora igihe cyahere cyahere kuva kare kizenguruka ahangaha, urumva baba bagifatanye telefone yo mu sister aho ngaho, ajya hirya hari gihita kibuca inyuma gifata telefone tukireba. Bitewe n'ikibazo dufitanye arashaka kumubaka. Telefone se ngewe ko mfite telefone yanjye, ndashaka indi? Agufatiye se ubu? Dore mfatiye hano, ngewe hari umuntu nari atayinekeye ngo nifate. Uyu mukobwa yarimo kubura, ntabwo nyirambitse. Uyu mutipe araza ahita agira gutya kwa Petero. Ngaho umbwira umukobwa noneho wabibonye atari ahita aza ngo ntiza agakaramu yandika. Njye namutiye ikaramu. Anga ari umutipe ntabwo ari yamboye cyari cyamucunze, ahita akuramo telefone agiye kwaka, avuyemo telefone y'umutuku uriya mukobwa atambutse intambwe ebyiri, atambutse intambwe ebyiri ngene nta muntu amubwira. Njye mfite butike ndacuruza. Wagira ngo ntabwo ari igisambo. Ahubwo kuramo inkweto, ahubwo kuramo inkweto. Ubu na gahunda zirahindutse. Icara hasi bakumane. Mumukuremo inkweto. Gahunda Bagifotora umujura n'umujura kuko amenyekana. Yewe, niba Nyine polisi. Nabyo bizamenyekana. Ni ibijura bakijyana hariya. Urumva barahuye aramukatira kubera hari difu bafitanye. Ngo y'umukobwa. Y'umukobwa. Uriya yaratwaye umukobwa wuriye. Bahise bagifata. Cyangwa se niba watwaye iriya telefone y'amazi yo kwa Yewe, ntabwo ndi umujura, ntabwo ndi umujura. Afate telefone. Ariko mwarasaze. Wowe uko wowe urumva uyu mutipe rata. Uyu mutipe umukobwa dutereta atereta wari inshuti yanjye urumva nicyo gituma ana mbonye avugiza induru doreba nk'ubu ngubu ukuntu kandi niwe wari waramutsindiye uwo mukobwa yari inshuti yanjye waramutsindiye meza afite ibyangombwa uramushyiraho uwo mukobwa wari waramutsindiye batari komeda ari gukina yewe ntabwo mwibye ntabwo niba wanjye ibyangombwa ko mbifite ntabwo njye niba wanjye yewe ndacuruza mfite butike ucururiza hehe hariya muntu uza mu karere cyangwa kuva kare kizenguruka ahangaha ngeregana ntakibonye mwana wino duhama tujyane kwa Nshimiye ko najya ndangurira mwereka ahantu ndangurira hano kwa Nshimiye usigaye igihe cyahereye kuva kare kizenguruka ahangaha urumva bagifatanye telefone yo musisita aho ngaho hajya hirya hari gihita kibuca inyuma gifata telefone tukireba bitewe n'ikibazo dufitanye arashaka umuha telefone se ngiye gukora mfite telefone yanjye ndashaka indi agufatiye se dore mfatiye hano ngewe hari umuntu noneho dore kuntu cyari kirimo gikeyakeya kibonye uriya musite ari kwakira abandi bantu hirya hariya gihita kiza ahangaha telefone yo kiba kirayiteruye giteruye turakibonye bagifata buri munsi uriya telefone y'uriya mukobwa wari ujyanye twaba twarahuriye wenda nka hano muri Kimironko nawe umukobwa na telefone w'iniga sibyo ahubwo dore wowe sibyo niba uwo munsi utaguhiriye turi kujya mu magambo menshi ngo umukobwa ngo mwaratsindiranye ngo n'ibiki n'ibiki telefone y'uriya mukobwa ngo siyo cyane wowe ikintu ushobora kuvuga urumva baguhereza ugende ariko ahangaha ntuzahagaruke wajya bakijyane kuri polisi wamenya ko uri njye ntabwo ndi ni mu nkubito umva kuno kiri kuvuga ngo bateretanaga umukobwa none se uriya mukobwa ajya he hari oya uretse Afite butike n'ahantu aho yaba mujyane ubundi ushobora kwiba kabiri ntacyo njye nta kintu baraguhabya bakakumaza n'imyaka irindwi utareba ku muryango ntabwo nibyo uzagarukira mu butike yanjye njye ncuruza ncuruza hariya mu karere ariko wari utangiye kubeshya wowe tuziranye bano Nyagatovu duteretse umukobwa bita Sara umukobwa yitwa nde?